Reka tubasuhuze mwese mukurikira ibiganiro bya televiziyo ya Real Talk Channel. Jewe nitwa Etienne Gatanazi. Uyu munsi tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko irebana n'itangazamakuru ndetse n'iterambere ryaryo. Hari ibibazo byinshi bivugwa mu rwego rw'itangazamakuru mu gihugu, abanyamakuru bibaza impamvu bimwe na bimwe mu bibareba bidatera imbere nk'uko zimwe mu zindi nzego mu gihugu zitera imbere. Hari ibirebana n'amategeko, hari ibirebana n'ubuzima bw'ibitangazamakuru, hari n'ibirebana n'uburyo inzego zireberera abanyamakuru zibahagararira, byaba mu mategeko, byaba kuba zabahagararira no mu zindi nzego za leta, ariko byose bigamije iterambere. Ibi bibazo rero ndimo kwibaza jewe ntabwo ngiye kubisubiza. Mfite abatumirwa ku ruhande hano iburyo bwanjye, ndi kumwe na Bwana Cleophas Barore, akaba ari umuyobozi wa RMC, Rwanda Media Commission, cyangwa urwego rw'abanyamakuru bigenzura. Bwana Cleophas Barore, turagushimiye ko wemeye ikiganiro na Real Talk. Yego. Hakurya gatoya ndi kumwe na Bwana Biansi Samuel Beka, akaba ari umunyamakuru, niwe uhagarariye igitangazamakuru cyitwa M28 Investigates. Bwana Beka, turagushimiye kuba wemeye ubutumire bwacu. Murakoze cyane kuba nawe duhaye umwanya. Aba bantu turi kumwe bombi ni abanyamakuru, ari kumwe ayobora njyewe na Beka. Uretse ko nawe ari umunyamakuru mu kigo cy'itangazamakuru RBA, mujya mumubona mu biganiro bitandukanye, ariko reka mpere ko nakwita umugenerwabikorwa. Beka, umuntu muri rusange akubajije ikibazo gikubiyemo ibintu byinshi muri rusange, ngo iterambere ry'itangazamakuru mu Rwanda, wowe nk'umunyamakuru wumva wakorerwa iki ngo uvuge uti iki gihe uko bimeze njyewe na bagenzi banjye twateye imbere? Wenda urakoze Etienne, ndaza guhera ku cyo banje uvuga. Umugenzi wacu turi hano hagati ni umuyobozi wacu, irigare uzajya ubyongeraho, irigare mu buryo butemewe n'amategeko, sibyo? Kuko personally nemera ko umuntu kugira ngo anyobore mu buryo bwemewe n'amategeko nuko yaba ariho mu buryo bwemewe n'amategeko, yaragiye mu buryo bwemewe n'amategeko. Tugaruke ku buryo Barore yaje kutuyobora cyangwa yayoboye RMC. Ikiza aranahari, ari bufate n'umwanya kugira ngo adufashe kudusobanuriraho. Wibuke ko mu mwaka wa 2013 RMC ijya gutangira, haramaze kuba izo reforms. Board ya RMC wenda ngiye kubicamo mu ncamake kugira ngo nabaze kuduha detailed information kuri byo. Yatangiye kuyoborwa na Fred Muvunyi, ari chairman yungirijwe na Bwana Barore. Twari tukiri abana by then, ariko tufite interest mu itangazamakuru, twanaribagamo, twaranarikurikiranaga ubuzima umunsi ku wundi. Then aho Muvunyi yagize ibibazo bye, ntabwo nshaka ko ari yo topic wenda yaho, aragenda. Hari mu mwaka wa 2015 I think. Then Barore aba acting chairman wa RMC kuva 2015 kugeza 2016. 2016 aba amatora, njya ngo ari mu kwezi kwa 10 niba atari kwa 11 muri ayo mezi ukarabiri. Manda y'umuyobozi cyangwa se ya board igomba kumara imyaka 3. Bivuze ko yagombaga kuba chairman kuva 2016 kugeza 2019 mu kwezi kwa 10 cyangwa kwa 11. Siwe gusa na komite yose iri muri board, harimo Kagire Edmond, harimo Ingabire Marie Macre, harimo Reverend wundi wo kuri n'umwe mukuri UR I think, akabamo na Liliane. Bose bari muri office irigare, badufatira ibyemezo mu buryo butemewe n'amategeko ko batuyobora. Bararengeje manda yabo yarangiye umwaka ushize mu kwezi kwa 10 cyangwa kwa 11. Urumva ko ashize umwaka wose kandi baracyatuyoboye. So ikimpamvu mvuze iyo history kugira ngo uzajye uvuga ngo baratuyoboye uzajye wongeraho abantu batuyoboye irigare. So tugaruke ku kibazo wambajije. Ikibazo wambajije kivuga ku iterambere ry'itangazamakuru. Itangazamakuru kimwe n'izindi sectors biragenda pole, ariko noneho ku itangazamakuru haza umwihariko. Hari ikintu cyo gupolishinga iterambere ridahari muri media.
iyo gupolishinga ubwo ni nko kwerekana gusigiriza ni nkuko nakambara costume gutya ntagiye muri douche biba bisa nabi uretse ko umuntu wo hanze we abona ko bisa neza. You understand? So tugaruke kuri media barometer ibintu igivuga byateje uko itangazamakuru ryateye imbere. Key points zirebwaho ni igipimo ngenderwaho. Muraza kumbabarira kuvanga indimi sometimes biterwa na background, ariko noneho turebe kuri issue y'iterambere ry'itangazamakuru. Akenshi yagashingiye like kuri access to information, uburyo twe tubona amakuru kuri tele no kuyatangaza, then gashingira no ku mibereho y'umunyamakuru kuko ari kwiriye kuba iryo zingiro ryayo n'ubwiyongere bw'ibinyamakuru. Fine, ibinyamakuru baraza kugaragariza ko byiyongera bitera imbere bizamuka, ariko chairman uri hano naho arabizi ko ibinyamakuru byinshi dufite biri muri iki gihugu cyane cyane online platforms, ibyinshi usanga ikinyamakuru gifite owner, editor, ariwe reporter, ariwe video editor, ariwe IT technician, ariwe byose mu kinyamakuru. Noneho banzu nibaze niye mpamvu batangira ibyo binyamakuru, ubwinshi bwabyo biriyongera. Fine, uraza kubisanga bifite amazina nasekeje sometimes, ariko uraza kwibaza kubera icyo abantu batangira ibitangazamakuru. Ese ni ukuba bari gutera imbere cyangwa it's another way bari gushakiramo ubuzima? Aho ngaho utarakomeza kuba twarigeze kuba dufite, jewe nigeze gukora kuri televiziyo y'u Rwanda iriho yonyine bayita televiziyo Rukumbi, nakoranaga n'abarore ari umwanditsi mukuru wanjye. Radio Rwanda bafite ibintu bayinenga bakavuga bati yiberaho yikorera ibyo ishatse, yikinira imiziki ishatse, n'urubuga rw'imikino ubwo nabakunda ibintu nk'ibyo ni iminota 45. Ariko uyu munsi televiziyo y'u Rwanda sinzi niba ujya uyireba, niba ujya wumva Radio Rwanda, ntabwo ndimo kubivugira ko singibikorera, ariko twahamanya ko hari ibintu byahindutse byinshi, bihinduka kubera competition, kubera guhangana ku isoko. Kubera iki ushaka kwemeza ko ibitangazamakuru kuba byarabaye hari byinshi bisa nkaho ntacyo byambaye? Reka ne kuvuga ko kuba tubona changes kuri televiziyo y'u Rwanda cyangwa national broadcaster muri rusange, ubwo n'amaradiyo yose n'ama-RC arimo atari bishingiye kuri competition iri lokale. No, je naga ariko mbibona, kuko n'ubusanzwe banzumbwira igitangazamakuru ubundi hano mu Rwanda kiri lokale, televiziyo y'u Rwanda iri guhangana nacyo. Ntago budget zingana, ntago abakozi babo bafite welfare ingana, ntago uko umukozi wo kuri RBA yariye ntago ari umukozi wo kuri reka ne kuvuga ikindi kitangazamakuru, kuko turabizi ko ariko wowe nk'umunyamakuru na chairman ubwe turabizi neza ko abanyamakuru bafite welfare mbi, turabizi ko hari umuntu umara ukwezi adahembwe. So gutangira online platform warangiza wowe ukavuga ngo ibitangazamakuru biri kwiyongera, ntago ari uko wa muntu yabonye amafaranga y'umurengera atuma atangiza igitangazamakuru. It is a surviving tip, ari gushaka uburyo bwo kubaho muri media. Abenshi batangiza ibyo bitangazamakuru kubera amafaranga ya Media High Council, kuko igiye yiteguye amahugurwa, ikunda gutegura amahugurwa agenda yikurikiranya, batanga 30,000 per day, ugasanga n'umuntu amazeyo nk'icyumweru. Akenshi abenshi batangira ibyo bitangazamakuru kugira ngo kubera ko Media High Council igafata abantu bafite bari registered with RMC. So abenshi babitangira with the purpose of earning money, not even doing journalism. Kuko gatanaze hari ibintu bibiri: gukora itangazamakuru kugira ngo ubone amafaranga, no kurikora as a passion kugira ngo ribe journalism nyine rigira icyo ritanga nk'umusaruro kuri society yawe. Ni ibintu biri bitandukanye. So abenshi batangira ibyo online platform bona zigenda ziyongera, bazitangira kubera ko bakeneye to survive. Nabarore niba ari bube opening nka pastor akatubwiza ukuri, abenshi basaba amakarita, amahugurwa yatangiye ari butangire nko mu cyumweru gikurikira, sinzi wenda raza no kukigarukaho nacyo. Kandi abenshi ugasanga n'ababari koma, kuko Media High Council nayo igenda izana izindi tips, ntago ushobora kukwakira amahugurwa wikurikiranye. So ugasanga kubera ko JB kanatangiye igitangazamakuru, ari giye mu editor, ari giye weki nagiye mahugurwa ya mbere, ngiye mu ya kabiri mu ya gatatu nibanshaka, ngiye gusabira editor n'umukozi ikarita muri RMC n'umukozi wanjye wo mu rugo kugira ngo ajyeyo ayazane tuyagabane. You understand?
so ibyo bigatuma n'akavuyo kiyongera aho kugira ngo kanagabanyuka actually. Beka nkundira noneho ibibazo birebana ntabwo nguciye mu ijambo kuko ibibazo nibyo tugiye kuvuga kandi ni byinshi wabitangiye ubikomozaho. Reka ntangire mbaza umuyobozi w'uru rwego irigare nzajya byongeraho nibyo buretse gatoya nyobora ikiganiro Barori ibintu bavuga ko uyobora uru rwego mu buryo budakurikije amategeko nibyo. Hanyuma ibibazo by'iterambere ry'itangazamakuru agiye akomozaho hari ibyo nabonye wandika wagira icyo bitubwira. Urakoze cyane. Reka mbanze nsuhuze abakurikiye iki kiganiro batagicikwa ndibwira ko ubafite. Ni byiza kuba watekereje kuduhuza uyu muvandimwe Beka hari n'abambwira bati Beka yakuvuze niba yamvuze nta kibazo. Uriho aravugwa rwose harya nubwo ati Beka ko akumereye nabi ntago amereye nabi uburenganzira bwe bwo kuvuga. Hari ibintu avuze ngira ngo wenda dushobora kwemeranywaho n'ibyo tudashobora kwemeranywaho. Rwanda Media Commission ivuka nk'uko yabivuze mu bintu byabayeho byo kuvugurura urwego rw'itangazamakuru muri rusange. Avuka icyari Orinforo kiba RBA, hajyaho access to information rero itegeko ryo kubona amakuru, haza n'itegeko ryavugururaga inama nkuru y'itangazamakuru, haza no kushyirwaho rero uburyo abanyamakuru bakwikorera igenzura cyane cyane ibica mu itangazamakuru nka content, kubera ko hari na RURA ikora ibindi, hari co-regulation. Itegeko ry'itangazamakuru risohoka ku itariki ngira ngo 8 z'ukwezi kwa kabiri muri 2013 ryari ryakuyeho inshingano za regulation ya content muri Media High Council. Haba inama twayikoreye hara muri Meridie iriya hoteli Novotel ayo n'amateka arabazi ko ari Novotel gusa ariko igeze nitwa Meridie. Muri iyo nama hajyaho komite y'agateganyo, komite y'inzibacyuho, no sinzi n'inzibacyuho, yari komite y'agateganyo yo kugira ngo ibirego bimwe byari muri Media High Council bihite bijya mu banyamwuga aribo babikurikirana, kubera ko Media High Council yari maze kwamburwa izo nshingano. Nibwo hagiyeho abantu 11 muri bo nanjye narimo. Iyo komite y'agateganyo anayo yateguye ishyirwaho rya Rwanda Media Commission urebye muri rusange. Yari irimo abantu 11 iyobowe na Robert Mugabe. Fete yowe na Robert Mugabe imara amezi 6 hategurwa blueprint cyangwa igitabo cyakoraga isobanura mpamvu ryo kujyaho ku rwego rw'abanyamakuru bigenzura, nubwo kuko itegeko ry'itangazamakuru ryari ryavuze ngo bazashyiraho urwego. Hanyuma hakorwa rero ubushakashatsi navuga bwari buyobowe na RGB na ARG, ishyirahamwe ry'abanyamakuru mu Rwanda, harebwa ngo ku itegeko ry'itangazamakuru ryavuze ngo hajyeho urwego, urwo rwego rurajyaho guti. Hakorwa ubwo bushakashatsi, icyo gitabo kirahari cya blueprint, kivuga inshingano, kivuga uko bijyaho, uko batorwa. Mu kwezi nk'ukwa 8 sindi bwibuke neza amatariki, haba inteko rusange, habanza kwemezwa ibyavugwaga na ya blueprint. Hanyuma hategurwa inteko rusange, nibwo burya hatowe Fred Muvunyi. Icyo gihe bigeze muri 2015 aragenda, nari mwungirije mfata acting. Ibyo ni urugendo nuvuga ngo mazemo imyaka 7 kuva 2013 abaye muri yo y'inzibacyuho, tuza dutowe, nza kwactinga, tuza no gutorwa muri 2016 mu kwezi kwa 12, muraza kwa 12 ku itariki ngira ngo 6 cyangwa 8. Hari ibyo avuga rero navuga ngo ni ukuri ko igihe cya manda cyarangiye, ariko ibyo ntibihita bizana illegality. Yakunze kuvuga ijambo rya irigo, kuba ukora mu buryo butemewe n'amategeko. Twagiyeho mu buryo bwemewe n'amategeko. Igihe twatekerezaga gutegura guhamagara inteko rusange,
twari tumaze iminsi hari umushinga turimo gukora wo kugira ibyo tuvugurura bitewe n'uko hari byinshi twagiye duhuriramo nabyo tukavuga ngo byaba byiza ibi bintu dusize tubivuguruye bigakosorwa kugira ngo bitazakomeza kuba ikibazo no kuba zadusimbura. Dutangira umushinga tuwemeranywaho muri board, ngira ngo na bamwe muri ARG tubivuganaho turavuga ngo ibyaba byiza nuko dukosora ibi bintu. Twiha dele twatekerezaga mu kwezi nko kwa gatatu haba haje za corona, ndibuka ko hari inama twakoze nko mu kwa mbere k'uyu mwaka tuvuga ngo bitarenze ukwezi kwa gatanu ibi bintu bizabe byarangiye tugende. Ugiye muri archive za Rwanda Media Commission izo nama wazibona. Corona iba corona, ariko mu by'ukuri ntabwo ntekereza ko yaba na bagenzi banjye turi kumwe mu nama y'ubuyobozi nta n'umwe ufite gahunda yo kugundira, ntawe. Nicyo cyabaye, ariko simvuga ngo gihita kivuga ko ibyo dukora bitemewe. Biremewe ko twagiye mu buryo bwemewe, kandi turatekereza kuzatanga ibyicaro mu buryo n'ubundi tuzaba twemeranyijweho. Ntabwo turi hano kugira ngo tuhatinde. Icyo ni kimwe. Ashobora utarakomeza amakuru akunze kumvikana mu banyamakuru hano avuga ngo bamwe na bamwe, ntabwo n'ubundi mvugana nuko bangana ari 800 n'ibindi bose, ariko hari abakunda kuvuga ko icyatumye mutinza kuba mwahererekanya mwategura amatora n'ibindi bikarangira ngo byaba bituruka ku kuba mukirimo gutegura statut legal. Nabyo byose bikaba ari byo byatumye mutinza amatora. Nibyo ntabwo ari ugutinza, ijambo gutinza ntabwo ndi buri kwemerere. Ntabwo twayatindije, ariko twatekereje uburyo dufata, kuko blueprint n'ubwo uyu munsi tuyivuga uyisomye usanga ivuga ngo hazajyaho secretariat. Umunsi secretariat y'uru rwego iriho, hazajyaho uburyo bwo ku rwego rushaka abakozi. Uyu munsi urwego rwagiye rubashaka. Ntabwo twakomeza kugendera kuri iyo document. Turavuga ngo reka tuyihuze n'iyi myaka tugire n'ibyo tuvugururamo. Havuga rero ngo si icyo gusa, ariko tunabigeze kuri parallel. Ubu turaganira nuko mu kiganiro bitemewe kuvuga ngo kuri uyu wa gatanu, kuri uyu wa kangahe, kuko ntituzi igihe umuntu azakirebera. Ariko reka mubwire ko n'ubundi tugeze ku ntambwe ahubwo yo guhamagara ababeka, guhamagara abanyamakuru mu matsinda mato kugira ngo tubabwire ngo dore uko dutekereza ahazaza uru rwego mu buryo bunyuranye, mu mikorere, mu buryo n'abantu baza muri board n'ibindi. Nibutsa kuri urwego n'urw'abanyamakuru bigenzura, ariko itangazamakuru rikorera inyungu rusange, harimo n'abandi batari abanyamakuru. Si icyo rero ntabwo twabitindije, tubirimo, kandi icyo nabizeza nuko mu buryo bumwe cyangwa ubundi tuzagenda. Niba aricyo cyifuzo cy'abanyamakuru tuzagenda, haza abandi batowe bashyizweho mu buryo abanyamakuru n'abandi bafatanyabikorwa muri iri tangazamakuru bazaba bemeranyijweho, ariko tuzagenda. Hanyuma hari ikindi yavuze kijyanye n'iterambere ry'itangazamakuru, sinzi niba ndi bubyibuke byose, ariko we yavuze ngo barasigiriza. Itangazamakuru ry'u Rwanda hari imvugo ntari bukoreshe kugira ngo itangarukaho, muvuga muti iyo ngiyo hari ahantu yitiye. Hari abakunda kuvuga bati u Rwanda rurava kuri, singiye gutira iyo mvugo, ariko imyaka maze muri uyu murimo na Beka aravugira ati naje nkusangamo n'abandi hari n'abazazana nyuma yacu, twe tubona hari intambwe yatewe, atari uko Rwanda Media Barometer yabivuze, ahubwo gusa tunarebeye ku bintu biri factuel bifatika. Iki gihugu cyabayeho kitagira ishuri ry'itangazamakuru na rimwe. Byabayeho haza kujyaho ishuri ry'itangazamakuru muri kaminuza y'u Rwanda, haza kuza n'amashuri y'itangazamakuru yigenga. Icyo kuvuga ngo ni ugusigiriza byaba ari ugukabya. Iki gihugu twigeze kibamo radiyo imwe na televiziyo imwe bitaga ngo ni rukumbi. Iki gihugu twigeze kukibamo kitagira ibinyamakuru byandika bindi, ubwo ariko nsubiye inyuma cyane.
uyu munsi birahari, nubwo turi buze kugenda hari ibyo tugarukaho nyine ko hari ibibazo, hari ibidatunganye, ariko nanone reka tujye tunibuka ko hari n'igihe cyabayeho nge nari impari, abanyamakuru n'abandi bavuga batari ko mwaretse hakaba n'andi maradiyo yigenga. Igisubizo cyatangwaga ndakizi, baravuga ngo mwibagiwe RTRM, mwibagiwe RTRM. Imyaka 2, 3, 4 uko twabaga twahuye kuri ya tariki ya 7 z'ukwa 11 hakagira uvuga ati mwaretse hakaba n'izindi radiyo zigenga. Rwose harabavugaga bati naka kanya, ariko uyu munsi niba radiyo zirenze 30, ibitangazamakuru yavuze ati bifite ibibazo bikaba birenze 100 biri kuri online. Twe tubibona nk'intambwe, kuko icyo ntumviye muri RBA nshobora kucyumvira mu kindi gitangazamakuru. Bashobora no guhuriza ku nkuru ntibayivuge kimwe. Uyu munsi hari ibihugu ushobora kugeramo ugasanga n'izi mbuga nkoranyambaga ntazihari, zidakora, zitemewe cyangwa zemewe mu buryo runaka. Twebwe mu Rwanda zirahari, nubwo ibyo atari itangazamakuru ari ubwisanzure muri rusange bwo kugaragaza ibitekerezo nk'uko abaturage babyemererwa. Njyewe mbona ibyo ari intambwe. Abanyamakuru bariga itangazamakuru, ahugurwa, bari mu mirimo. Hanyuma ikijyanye n'imibereho myiza n'imishahara, icyo cyo twemera twese ko ibyo avuga harimo iby'ukuri, hari n'ibyo dukwiye gushakira igisubizo ahandi. Ntabwo tuzagira ibigo bihemba kimwe, icyo ni principe. Ibigo buri mushoramari azahemba akurikije uko yashoye, anakurikije icyo agamije. Ntabwo abantu bose bazahemba, ibigo byose ntibizahemba kimwe. Hanyuma ikindi navuga, nawe akwiye kubaho ubwadufasha nk'umunyamakuru ukora inkuru zicukumbuye, akwiye kuba ajya kutubariza runaka bashinze ibitangazamakuru impamvu badahemba abanyamakuru bakoresha. Icyo twese turakibaza, tukavuga tutari ko ni gute umuntu aba afite televiziyo, afite radiyo, agakoresha abanyamakuru ntabahembe. Twajya kubibaza bakatubwira ati mwebwe mushinzwe ibica mu itangazamakuru, ntabwo ari mwebwe mushinzwe kuturebera uburyo niba se yaremeye ko azankorera ku buntu mupfiki. Ibyo duhura nabyo, ariko tukavuga ngo umunyamakuru udahembwa ntibyari bikwiye, kuko bifite n'ingaruka bigira ku kazi ke. Reka mbe mpiniyaho. Ariko nongereho, wavuze uti aratuyobora twembi, nyobora abarenze mwebwe. Murakoze. Ndavuga abari bari hano n'abari bari kuri kamera. Ntabwo ari wabivuze. Chairman rwose genda no mwubaha cyane, ntabwo njya ndenza ibyo Beka akunda kurenzaho. Ariko Beka, hari ibintu Cleophas avuga, ibintu birebana n'itangazamakuru n'ubwinshi bw'ibitangazamakuru bihari. Twigeze kuba dufite televiziyo imwe na radiyo imwe, ubu ngubu ni byinshi. Hariho n'amagambo leta y'u Rwanda yajyaga ivuga ati mwibagiwe RTRM. Ubu ngubu mwebwe abanyamakuru, nanjye ubwo ndimo, cyane reka mvuge ngo bakunze kutunenga nibwo ibi bitangazamakuru ngo ari byinshi. Ibyinshi ngo byibereye muri siporo no mu muziki. Bakavuga bati ibitangazamakuru bihera saa 12 umuntu yumva imikino bikageza saa 7, bikaza kongera ku mugoroba, hagati ubwo haba haciyemo music interlude, abantu bumva umuziki. Bakavuga bati yego n'amakuru arahari, ariko ibi bintu wowe Beka biterwa n'iki ngo abantu babe bafite editorial lines, imirongo ngenderwaho ubona yuzuyemo umuziki na siporo? Ibyo bintu barabitunenga, amahanga rimwe na rimwe arabitunenga iyo bajya kudukorera evaluation. Okay, Gatanazi, ngiye guhera gatoya ku byo Barore yavuze, ngiye gutangaho comment gatoya Deni nsubize n'ikibazo cyawe. Chairman avuze ku kintu cyuko bafite ibyo bari gukora, bari gutegura kugira ngo bave muri office. Ngiye kugaruka kuri iyo ngingo gatoya. Akwemereye ko manda ye yarangiye, hanyuma kubwira ko kuba manda ye yararangiye ataba muri office rigari. Ku itariki twatoreweho yarenze. Yego. Banza wumva ariko itariki twatoreweho yararenze, ntabwo bivuze ko manda yarangiye. Manda irangira mu gihe manda ni iki?
manda irangira mu gihe cy'imyaka 3. manda ni iki ariko mbere na mbere manda ni iki tamu nyine ni tamu mwatorewe ariko n'ibikorwa itariki iyi tariki mwatoreweho ariko hari n'ibikorwa ari iki cyo kuvuga ngo igihe cyageze ni mugende n'umuntu yaza kwicara banza wumve comment yanjye dusiga ibikorwa bituzuye banza wumve comment yanjye yose yego kuvuga ngo musiga ibikorwa bituzuye dufite parliament igeze igihe cya manda yayirangiye bafite ibintu byinshi muri komite barabahinduranya abantu muri komite zabo komite tuvuge paka ishobora kuba ifite abantu benshi ikiri kwevaluatinga itararangiza ariko manda ya bigakora iki hari igihugu irangiye haza abandi yo hagati cyitwa cyane bakunda kuvuga ngo hari igihe cyabayeho hagati ya 2017 na 2019 bavuga ngo kudatoresha abadepite ngo biterwa nuko igihugu kidafite ubushobozi barori habuze iki ko manda yanyu yarangiye umwaka ushize byatewe n'iki urimo uravuga manda yenda ndagira ngo icyo tukirangize tujye hari ikintu ari kuvuga hari ikintu yavuze reka tumwumve hari ikintu yavuze ko manda ye itariki yatoreweho nawe arabizi ko yarenze ntabwo twigize hanyuma akavuga ko ntago bimbigira kuba muri office irigari however jewe nemera ko niba hari n'ibyo uri gukora muri office bitararangira ariko tam ikarangira you hand over kundi muntu uri kuza ukamwereka ati tugejeje aha twavuye aha kuko niba abantu bashobora no kuyobora imyaka 3 ikarangira badafite legal status bakabibona iri kurangira it's also a big problem gutegura amatora byaranze baro ntabwo gutegura amatora byanze hanze iki ariko icyo twagisobanuye twavuze ngo hari ibikorwa twarimo bijyanye no kuvugurura blueprint ku buryo bitahabwa ababasimbura hari n'ibindi twarimo tuvuga ngo reka ibi bintu tubinoze nitwe twabibonye nitwe tubimazemo igihe byaba byiza turangije ibi bintu ubwo twatekereje mukavuga ko mwatekereje nabi sibyo ubwo mutekereza ko twatekereje nabi ijambo rya mbere mushobora no kudutekereza neza cyamani ariko hari ikintu kimwe nshaka kubwira nubwo waba ufite abana mu rugo n'umugore ntabwo wagenda ukakodesha inzu ahandi ukabivuga mitono ngo twimuke ubu uravuga ati ariko tugiye kwimuka kubera impamvu iyi niyi tugiye kujya ahangaha ntabwo ushobora kubyuka mitono ngo genda kodesha ahandi inzu hano tuhave tugende so niba turi abanyamakuru mubizi neza ko turi anda mutuyobora tubarizwa muri RMC dufite press card zanyu mugira email zacu mugira contact zacu mukaba mushobora gufata umwanzuro wo kwiyongera igihe runaka ngo mugire ibyo murangiza mutemforomye that shows ko hari undi muntu musavinga utari twebwe kuko if you serve people you have to respect them so byari bigoye ko niba ukorera abantu ugomba kubuha yes ugomba no kubasubiza kuko niba ugiye kwiyongera manda cyangwa se n'igihe twe kuvuga manda ariko akubitewe na blueprint nitwe tubimazemo igihe kuko bayimazemo igihe koko yaba barore yaba bakagire yaba bande bose uko barimo yes baro nagombaga kubona yes umbwira ko hari ikibazo of course wagomba kuyibona igihe twatekerezaga kubahamagara nkuko n'ubundi n'ubu ntacyo tuzakora tutagishije inama abanyamakuru utubahamagare ibyo turimo byose n'ubundi birangira rimwe tubigaruriye ntacyo twashoboraga gukora ngo tuvuge ngo nimuhumure ijambo rya mbere reka mbanze mbahumurize mbabwire ngo ntabwo buzacya ngo mwumve mutarabimenye ngo hagiyeho abantu runaka mutazi muzabigiramo uruhare ariko twatekereje ko dukwiye gusoza icyo gikorwa kandi n'ubundi tukagisoza ari mwe duhamagaye iyo biza no kudukundira birashoboka ko tutatanze communication mu bitangazamakuru cyangwa ku banyamakuru bose ariko mpamya ko hari bamwe twagiye tuganira nabo tukababwira tuti ko twari tubigejeje aha tugende cyangwa dukomeza avuga ati mwabirangije se nko gusiga ibintu bitarangiye ariko barore ibyo ni ibintu abanyamakuru bose bagomba kugiramo uruhare dufite general assembly yego watangiye uvuga ngo tube open dufite general assembly ibyo ni ibintu muba mugomba kutugezaho twese naga ari ibintu byo gutoranya abantu runaka ngo kubera ko mwakoze neza so you have to overstay reka mubwire barore muniyamamaje buriya ndi umuntu wa mbere wakwamamaza ngana gutora ariko noneho umutima wo gutora ukagumaho n'umuco wo gutora ukagumaho nitukazaje tuvuga kandi waravuyeho niba tamwiyanyirangira mugakomeza mukayobora bivuze ko umuco mwawukuyeho ntabwo twawukuyeho bizaza nyine bizaza ariko birenze igihe beka uri bukantu duherutse guhurira ukambwa ngo uzagenda ryara bari
Okay. Yes. ubanze ungarukire kuri kiriya kintu abadukorera assessment cyangwa evaluation bakunda kuvuga ngo mu Rwanda itangazamakuru rihari ntabwo rijya mu bibazo abaturage bafite ntabwo rireba ibibazo abaturage bafite bahugiye muri siporo no mu muziki wemeranya n'ababivuga gutyo ndagira ngo ari cyo uheraho ababivuga gutyo nemeranya nabo. First of all nibuzi ababivuga gutyo je nemeranya nabo nko kuri 70%, 70%. Kubera iki? Wenda yaba wowe yaba chairman muzi umurongo genkoreramo inkuru zanjye. Impamvu nahisemo umurongo nuko ari cyo impacting society yacu kandi nuko ari cyo cyabuze. Inkuru zicukumbuye. Yes. Nahisemo gukora inkuru zicukumbuye kuko numva ko ari bwo buryo bwonyine nshobora kugira uruhare mu guhindura society yanjye positively nk'umunyamakuru. Iri tangazamakuru tugira wa mugani wawe urabyuka mu gitondo kumva mu gitondo harimo abari guseka bavuga ibintu barose ndashaka umukunzi saa sita akajyamo amasiporo saa 8 akajyamo indirimbo nimugoroba siporo bukaba burishe ubuzima bugakomeza. However hano hanze dufite stories nyinshi. Hari ibintu bitatu bituma ibi bintu bigenda gutya je uko mbibona. Icyambere gukora inkuru z'abaturage, inkuru zimpacting abaturage positively bisaba resources. Resources ni nk'amafaranga yo kujya kuri tele, kujya kuri field, utari bu depending ku muntu uri kukohereza kuri tele. Kuko iyo ugiye tuvuge nk'aba bayobozi n'aba propagandist akenshi binfluencing umunyamakuru kubera udufaranga bamuha bigatuma atita ku bintu bimwe na bimwe. So iyo wowe nk'umunyamakuru utari financially stable utihagije kumufuka kugira ngo ube wakwisupporta ngo ujye kuri tele ugaruke bikugiraho ingaruka nini cyane kuko wikanga kenshi uri kugwa mu mitego y'amafaranga y'abantu. Icyo ni icyambere. None turebe n'abanyiri bitangazamakuru batangira ibitangazamakuru bagamije iki? Ikibazo cya business na journalism. Akenshi hari umuntu uza mu itangazamakuru kubera ko ari wo muhamagaro bigoye kugira ngo anarivemo nubwo challenges zaba ari nyinshi gute ukabona byaramunaniye kandi ukabona nani kintu ari ku benefitingamo ukabona ari bamwe babyita no kwishora actually uwo bari umuhamagaro wawe udafite n'ikintu wabikoraho. So dutekereze ku banyiri bitangazamakuru babitangira bagamije business bazi ko irimo. Mu Rwanda na muco wa advert abantu bagira mu bindi bihugu ugenga Nairobi cyangwa cyangwa Kampala usanga n'umuntu ugurisha icyayi mama nasuna narajya ashobora kuzana ibihumbi 50 kuri televiziyo ngo ngiye muze kumvuga ko ngurishiriza icyayi kuri street ahangaha. Hano mu Rwanda n'umuntu ufite boutique ifatika ntagashobora kuza kuri radio ngo abahe advert kuko abayumva akisuzugura mu buryo bwa advert ntago umuco wo kwa advertising abawufite. Ibigo bifite advert mu nshingano bifite abo baziha bafite na criteria bagenderaho. None ugasanga abandi bagerageje kuba independent ngo bakore ryatangaza amakuru rishobora kugira akamaro muri society badashobora kubona financial stability. So bigatuma noneho baba mo weaker. Umuntu aratangira business afite miliyoni ze nka 20 nyuma y'umwaka akabasigaranye 5 wahenze ukamubwira ngo ajye kureba iby'umuturage muri sport yirirwa kuri sport yatera kazi kamamaza MTN kazi kamamaza muri sport ashobora kwirirwa yirukanka kuri stories zimujyana deep akabura advert. Iyo nayo nindi factor kuba na society ubwayo iyi society yacu abanyarwanda ubwabo nubwo bavuga ngo mwirirwa muri sport nago mukurita ako se bo bararikeneye. No kuvuga ngo uravuga ko rubanda hanze hanga society is not uramutse ugiye kubabwira ibibazo biri mu baturage ibibazo by'ingurane ibiki izo za MTN na za Airtel ntabwo bashobora kwa advertising mu bintu byabo batangira kugenda bakatinga imirongo kandi ntabwo babikatinga openly. Wenda hano tubivuge mu buryo bweruye ntabwo bashobora kuza kubwira ngo gatanazi rero kubera ko uri gukora ibi bintu nibi ntabwo tongera kugwa advert no ahubwo barakubwira ngo shango twarebye muri finance yacu tubona twagabanyitse ubwo twakase tugiye kwa advertising gutya. Ntabwo ibyo byaba biterwa n'icyo kibazo baroraza kukinsubiza ntabwo byaba biterwa na politike y'igihugu
politike y'igihugu sometimes na mindset je mbita mindset abo bantu dusaba ko batwamamarizaho dusaba ko baduha amafaranga bashobora kuba bafite yenda n'ubwoba bakavuga bati nidutangira kwamamaza mu bintu binenga leta bintu yenda binoroshye abaturage batishimiye uburyo ibyiciro by'ubudehe bimeze tutiriwe tujya kuvuga za politike zikomeye bakaba bagira ubwoba bw'uko leta ishobora kubareba nabi baramutse bakomeje kwamamaza mu bitangazamakuru bifite imirongo ivuga ibibazo abaturage bafite. Hari ibintu bibiri kandi ndashaka wenda ibinumvikane neza through my experience kuri experience yanjye maze nkora itangazamakuru cyane cyane hano mu Rwanda. Hari ikintu kimwe maze kubona rimwe na rimwe ibintu narwo bikorwa na leta individual persons ahubwo bagakoresha ububasha bafite na offices bicayemo none bajya kuzikoresha bakazikoresha nabi bazikoresha nabi niyo mpamvu sigaye ubona birirwa babatunda buri munsi. So mu kuzikoresha nabi niba umuntu ari muri office tuvuge umuntu akoze ikosa riri individual wagerageza kuritakoringa akakwemeza kuntu ari ikintu cyakozwe na systeme akabikumvisha ko byaturutse hejuru byaturutse kwanza banakubwira ibukuru nani ikindi bavuga arakubwira ngo ibintu uri kujyamo rero ni diru y'ibukuru. So wowe nk'umunyamakuru urabanza ugire ubwoba. So wenda nk'umunyamakuru ntabwo uruzinga cyane none tekereza umuntu ufite company nka MTN mu nshingano abonye ibintu bikujyamo ibukuru uba wumva we atirimita araza kwirimita nawe ngiye nyobora MTN ntabwo nakuba advertisinga biriseriye urakoze cyane kuri icyo kibazo wabazaga cya ikibeka yavugagaho kijyanye na content ibinyura mu itangazamakuru kavuga muti rwose n'abatunenga uretse kutabuza umuntu kuvuga uko ashaka kuvuga ntabyo Rwanda ngira ngo yabonye byarayibanye biva ku minota 45 urubuga rw'imikino ruba amasaha 2 ibyo bintu kuvuga hano ubu sindimo kumva uzatumira umuyobozi wawe yagusubiza yego icyo ashatse kuvuga iyaba kugira igitangazamakuru cyagira umurongo ngenderwaho w'imyidagaduro n'imikino kibikoze neza nge ntacyo bintwaye kuko n'ahandi bibayo uzasanga Super Sport ngira ngo Canal igira amashene nk'arindwi kandi ntugire ngo abuza abantu bayareba ni na benshi. Ibinyamakuru byacu kuba byagira igihe kinini cyihariwe n'imyidagaduro n'imikino no gusetsa bifite uko yanabivuze ati n'uwarose arabyuka ati nimuze mbabwire ibyo naraye ndose yenda ubwo ni uburyo bwa beka bwo kubivuga. Hogera barari hari ikiganiro kizinduka ngira ngo murakiza abantu bakunda kumva radio mu gitondo niyo radio ntabwo ndibuyivuga ariko barakizi bavuga ibyo barose ntacyo nibyo ashobora kuba yarakoze afite abamwumva birashoboka. Njye numva ibitangazamakuru mu buryo reka mbabwire mu buryo buri selective numva ibyo nshaka kumva ibitangenewe niba ari babyuke mu nzozi barose ubwo ndi butegereze ndabagere ku mwanya w'amakuru cyangwa nze kumva ka documentaire runaka bakoze ariko nanone umwana ntavuka ngo nanze gukoresha rya jambo ngo turava kuri umwana ntavuka ngo ahite yuzura ingobyi uko biri kose abavuga bati birizaho imiziki niyo miziki ifite abayikunze ifite abayumva bagashyiramo n'amakuru make kugera ku makuru beka yabyivugiye ati niba hari ibintu bigoye ni ukuzagenda bakajya gukurikirana amakuru ushyiramo amikoro aragomba kuba akiri make cyangwa se akaba ari menshi ba nyiri ugushora ibitangazamakuru bakaba bari mu itangazamakuru bamwe bakaba baribeshye kuri business. Umushoramari ni umuntu uharanira inyungu. Itangazamakuru mu nshingano z'ibanze ntabwo harimo guharanira inyungu kuvuga ngo nshoye miliyoni 100 ndazishaka mu mezi 6 ni service mbere na mbere dukwiye kuba duha abaturage. Nibwira ko iyo beka akurikiranye inkuru runaka hari n'igihe ashoramo amafaranga atazagarura ariko nibura akavuga ngo muri wa muhamagaro wanjye nkoze ubuvugizi nkoze iyi nkuru igamije gukemura iki kibazo igamije se kwereka abakwiye kubafata ibyemezo ko hari aho bibeshya
cyangwa hari aho bibeshye cyangwa hari aho babeshywe. uwo ni umunyamakuru. Tuzahuza dute rero muri iki gihe gushaka amafaranga mu itangazamakuru no gukora inshingano z'ibanze z'itangazamakuru? Uyu munsi uretse n'itangazamakuru classique, radio, televiziyo, reka turebe tendance iriho birimo kugana mu kwifashisha ikoranabuhanga, YouTube channels n'ibindi bitangazamakuru byavuye ku muhanda bijya muri telefone zacu. Niyo mpamvu ugiye hari mu mujyi wa Kigali hagati kuba hagenda, hari igihe habagaho udukioske ducuruza ibinyamakuru, hari n'abana bagendanaga ibinyamakuru bagenda babicuruza. Uyu munsi ntiwapfa kubibona. Ntabwo bivuze ko itangazamakuru ryavuye, ahubwo ryahinduye uburyo bwo gukora. Muri ubu buryo bwo gukora rero harimo ikibazo gikomeye cyo kwibaza ngo harabanza gushaka amafaranga cyangwa harabanza gutanga amakuru, kujijura no gufasha abantu kwidagadura no gutungira leta cyangwa bafata ibyemezo aho bitagenda cyangwa aho bigenda. Hari n'abavuga ko achievement atari inkuru, byaterwa n'uburyo wayinjiyemo. Hajemo rero ibintu byinshi muvandimwe Beka, ahubwo turi mu mpinduramatwara tudakontorora yo kwibaza ngo ni business ibanza cyangwa n'itangazamakuru ribanza. Icyo sinzi ko ngiye gifite igisubizo muri aka kanya, ariko kubigaragara. Ariko chairman, uvuze ku kintu cya print media, uvuze ku kintu cya print media kuba yaracitse tudafite itangazamakuru ryo ku mpapuro nk'uko byahozeho. Ariko tubanze turebe, ese u Rwanda nicyo gihugu cyonyine kiri kujya muri digitalization ya media? Uganda ntago bagira ibinyamakuru online, ntago ubona ko bagiprinting ibinyamakuru byabo. Muri Kenya ntago bagira ibitangazamakuru online, ntago bagiprinting ibitangazamakuru byabo. Ahubwo tubanze iki kimwe mu bintu bitumye itangazamakuru rya print ricika, that's according to me and I can stand to be corrected, bibaye ngombwa, nuko we don't have stories that sell. Nta stories tugira. Ibyo bituma ibitangazamakuru bihomba. Tugira amakuru ariko okay, of course ufite amakuru yo kuvuga kuna abadepite ibintu badiscussinze mu nteko, ufite amakuru yo kuvuga ukuntu batanze inka, ufite amakuru yo kuvuga ukuntu bafunguye uruganda rw'urwagwa Kamonyi, ufite ibyo ngibyo. Ntabwo uza kubishyira muri print babishize online ngo abantu babisome. Of course kuri print ugomba kuzana something new abantu bose batazi, kuko iyo umuntu afunguye uruganda rw'urwagwa ku Kamonyi, ndi gutanga urugero kuri urwo ruganda kuko bibiri recent rw'Ikigage, umuntu araje barafotoye, batwitinze, bapostinze, byagize already amakuru yamaze kugenda. So kubyandika muri paper, ntago umuntu ari bufata amafaranga 1000 ngagure paper ajye gusomamo ibintu yabonye online, yabonye kuri telefone. However, nubwo waba wabinonosoye gute, already your story is just informing what happened. Keretse uvuze abantu bareba Beka, nta nkuru abantu bareba, basoma, bakurikira, zacicikanye ku mbuga nkoranyambaga, na nyuma abantu bakajya kwicara imbere y'amateleviziyo yabo cyangwa hafi ya radio zo bagakurikira ya nkuru. Yes, birashoboka. Nyine impamvu bishoboka, first of all, tubanze twumve audience ya print na audience ya TV cyangwa se izino za YouTube. Abantu benshi bafite weakness yo gusoma, ntabwo bakunda gusoma ibintu birebire, keretse ibintu biri interesting. Abenshi biraborohera kwicara imbere ya televiziyo akareba bibio cyangwa se mushiti wanjye ari gusoma amakuru, yes, cyangwa se bote ari gusoma amakuru mu rugo n'abandi. Biramworohera kwicara mu rugo akamureba gutya bote, akamanuka amakuru yayatado yavuga kuri aya, akaza undi munyamakuru akayasobanura, biroroha. Ariko buri ufashe iriya nkuru ukayandika ku rupapuro ukarumuhagurikira, hari n'ushobora kurufata kagenda akarubika ara mu rugo. So kugira ngo umuntu agire ikintu asoma, umuntu afata umwanya wo gusoma paper, asome page ya mbere, iya kabiri agere ku ya 10, nuko hari ibintu biri special. Ariho ya investigative journalism naryo atangazamakuru wagarutseho rifite icyo rifasha rubanda riba rihari. Kuba byonyine biri gucika kugeza ubu ngubu mu gihugu cyose tudafite na print paper nimwe igisohoka. Ubu ngubu nta nisohoka nimwe uretse the East African ntayo.
kuba tutayifite ni ikimenyetso cyiza kigaragaza ko we are doing nothing in terms of gukora itangazamakuru rifite icyo rifasha rubanda. Reka icyo kibazo ngibaze Barore hari igihe kigeze kubaho abantu bose birukanka bajya gushaka, rimwe na rimwe bajya gushaka umuseso, hari abajyaga gushaka n'imvaho wenda na New Times, ariko abantu bakavuga ngo hari igihe cyageze hazamo ukuboko kwa leta, hazamo n'ibibazo byaba uyu munyamakuru mugenzi wanjye wo kuri Deutsche Welle Ntoza Muvunyi, ibyo byose ngo byabayeho kuba ukuboko kwa leta ku buryo politike ya leta yinjiye mu itangazamakuru, ibintu byo kunenga no kuvuga politike barabirwanya. Nanjye uyu munsi ndabibona abantu banyandikira kuri bambwira rimwe na rimwe bambwira mu kiganiro ngo nabaye umuvugizi w'ibigaraje. Ubu urumva n'uvuga ngo mbaye ntafite ukuntu nkomeye mu mutwe, iyi televiziyo nayibika n'ibikoresho byayo. Ibyo ni ibintu mbwirwa n'abayobozi bamwe na bamwe b'igihugu. Hari n'ibindi ukabona ibitangazamakuru cyane cyane mpuzamahanga biribasirwa mu magambo na bamwe mu bategetsi b'igihugu. Barore, ntabwo mubona ko itangazamakuru n'abanyamakuru kuba bihitiramo kwivugira ibintu byoroshye bya siporo hagati ya Cristiano na Messi n'ibindi bintu nk'impaka nk'izo z'umuziki byaba bituruka ku mbaraga leta yashyizemo z'umurengera, ndetse ikaniga itangazamakuru kugeza igihe ibitangazamakuru nka bimwe na museso bigafungwa, abanyamakuru babo bagahunga, ibintu bimwe na bimwe nk'ibintu ba Muvunyi bakoraga bagahunga, ngo baba mu Budage nk'impunzi. Ibyo bintu mubivugahe? Urakoze cyane. Ukuboko kwa leta ngo kwaraje kwaje baguteba abantu barakubonye kuza hanyuma kugufata iki kureka iki. Hari mvugo ukuboko mwavuze ukuboko ndimo gushushanya urimo hari ibintu abantu bashobora gukora ku giti cyabo bikitirirwa leta. Ntabwo ngiye kuba avoka wa leta, ntabwo yabintumye. Ibintumye ubwo nabivuga mvuga ko nzanye ubutumwa bwa leta waba yabintumye. Ariko reka mbabwire, sindabona ahantu leta yagiye igahumiriza abantu bagakora idahari, ariko ihari. Iyo leta ntizabaho, ntayo nahari abakubwira bari burya leta irahari. Bora ntimukagire ngo kuko ikorana n'ibyo bihugu. Oya, nta hantu umuntu utegereje ko azakora itangazamakuru leta ihari kandi akarikora igakora nk'aho idahari. Ahubwo leta gukorera mu igakora nk'aho idahari. Iyo leta ntizabaho. Ndavuga uburyo ihari. Uburyo ihari buretse gatoya, ibyo uburyo ihari uzajya kubibaza mu nzego ziyivugira. Uburyo ihari, ariko gutekereza ko leta izigirayo abantu bagakora ibyo bashatse, ariko kwari ugukora uko bashaka cyangwa buretse gato bagakora uko bashatse cyangwa uko bumva bashaka kubikora ntawe ubibabaza. Iyo leta ntabwo izabaho. Hanyuma ikindi murimo kuvuga muti hari igihe abantu basigaye bivugira utuntu tworoshye turi soft, turi butume gukundana, turi butume ba nyakubahwa baryama neza. Buriya inkuru zose zisohoka muri iki gihugu mwagize ngo zivuga utworoshye gusa, ku buryo ko hari amartikle nanjye ubwanjye njya nsoma ahubwo nkanayabura nyuma y'iminota mike nkayabura. Burya zirya artikle zibura nyuma y'iminota mike ziba uko byagenze ntabwo mpuzi. ariko tutabimenya kandi ariko hari izo njya mbona ibyo utamenya biba byatewe n'iki. Iyo umuntu avuze ati runaka ariko sinzi, hari inkuru mperutse kubona bavuga bati nyamara muri iri shyirahamwe niba ari iry'amagare niba ari iry'ibiki harimo ibibazo bya tarifa. Irya nkuru burya yari misigiriza, yari yoroshye. Nk'ubu ngiye kubona mbona tarifa yanditse inkuru irebana n'ukuntu Perezida Kagame atumvikanye n'abayobozi bamwe na bamwe ku bintu byo kunyereza imitungo. Ndayisomye ndayirangije ariko nibagirwa kuyikopiya, zigeze zigeze saa 7 ndayibura. Uzajye kwibaza muri ibyo bintu wowe nk'umuyobozi ariko nka chairman wakabaye no ata nawe uratubwiye ngo urabizi neza hari igihe zijya kubona nkabona zirabuze ariko nazisomye. Iyo utarayisoma se wayikanda ikabura. Waruzi ko ikaba era 404 waruzi ko ibiganiro muri radio na televiziyo tubikora
kimwe kigasubiraho ikindi ntigisubireho ariko cyaciyeho pour moi inkuru yasohotse nayibonye. Iyo muvuga inkuru zoroshye koroha no gukomera kw'inkuru biri buze kutugora kumenya ngo imbago zabyo nizi. Burya bandika ngo runaka yashenye urugo rwa runaka kandi ari umuntu utari unoroshye, iyo nkuru ko yamazeho amasaha menshi n'uko ushobora kuyibona, irya nkuru iroroshye. Ariko abantu bakavuga bati byari kuri gahunda. Ibyo naba bivuga nabo bajye bazana ibimenyetso by'ibyo barimo kuvuga, ariko izo nkuru ndazibona n'izindi. Ikindi ikambabwire nitwicaye aha Gatanazi uragira uti nkora ibiganiro bamwe bakanshyiraho icyapa. Ikambabwire ko mu itangazamakuru uyu munsi uba inshuti ya runaka kubera ko wavuze ko bamuzamuye, ukaba umwanzi we iyo uvuze inshuro nyinshi ko bamumanuye cyangwa bamwirukanye. Hari n'uvuga ati ariko nk'umunyamakuru ubwo rero nawe yabonye ibyo yamamaza, ariko igihe wavugaga ko bamugize cyangwa yabaye sinzi niba banababagira cyangwa baba, aravuga ati ko muri kubivuga gake. Havuga rero ngo etikete bazazigushyiraho, ariko wowe haranira cyangwa mparanire gukora akazi kanjye. Uvuga turiya arasingiza, arasigiriza, arabeshya, arakora itangazamakuru agamije ibindi, nabyo njya mbyumva. Ibyo wumva nanjye ndabyumva. Njye nkora ibyo ngomba gukora. Hanyuma uvuga turiya ni uwacu cyangwa si uwacu, ibyo ni akazi ke. Ibyo ni akazi ke. Nkemeza ko nta bimenyetso mfite, ariko nkemeza ko muri sosiyete habamo abantu banyuranye. Hari n'ushobora gukora igikorwa kikitirirwa urwego atari urwego rwamutumye, akaba yavuga ati ariko basha ubwo ibyo bintu muba mwandika, ibyo bintu muba muvuga, ukagira ngo ni system irimo kuvuga ariko ari umuntu urimo kuvuga. Ko njya mbona inkuru z'abanyamakuru zivuga ngo runaka ari mu manyanga ya naye, zirya nkuru ugira ngo ziba zoroshye. Nge navuga ko izoroheje zirimo, ariko nizikakaye nazo zirimo, wenda si nyinshi ariko nazo njya nzibona zitoroshye, zikakaye, n'impaka zinakomeye, n'impaka zikomeye. Ndibuka ikiganiro kimwe cyabereye iwacu muri RBA, hari hatumiwe umudepite, hanatumirwa umunyamabanga wa leta, habamo impaka ndende. Kirangiye abantu bagakora commentaire batari ko umunyamakuru nawe hari ukuntu nyine atabyitwayemo neza, abantu bakavuga. Nza kuganira n'abantu banyuranye, ndavuga nti se ni gute atitwaye neza? Umuntu akakubwira uko abyumva, undi akakubwira uko abyumva, ariko nkavuga ngo fine, ntacyo bitwaye, nibura ariko cyabaye. Hari n'igihe kitashobokaga, hari n'igihe wajyaga kubaza umuntu utari ko ibintu murimo gutegura bimeze gute, akavuga ngo ndaba ntaraha raporo perezida wa repubulika we nyiguhe. Uyu munsi nibwira ko nta wapfa kubigusubiza atyo. Navuga ngo ni urugendo, ariko amategeko n'urugendo, hari n'abantu kugeza n'ubu batarafata itangazamakuru nk'umufatanyabikorwa kandi bari mu nzego z'ubuyobozi. Bavuga ati ariko wanamuhamagara akakwihorera, wamwohereze SMS ntayisubize, aho azashakira. Bo baguze umwanya, kuko n'ibiganiro bikorwa byaguzwe, hari n'inyandiko zinyuzwa mu bitangazamakuru bazishyuriye, aho azashakira akaza kwishyura bakamuha umwanya, agakenyera akitera, akaza nuko akavuga akagaragara. Ibyo biracyariho. Byase dusoza kuri icyo kibazo, waba wemeranya n'ibigo bimwe na bimwe nka Reporters sans frontières, Reporters without borders, iyo bavuga bati itangazamakuru mu Rwanda leta irariniga, waba wemeranya n'abavuga hano mu Rwanda ngo nyamara murabitinya, mutinya ubusa, ariko leta ntabwo ifite umwanya wo kwiruka ku banyamakuru, ngo niko aho niho leta y'u Rwanda iyobowe na FPR ngo nihigeze? Ibyo bintu wemeranya n'ababyemeza gutyo, cyangwa donc abavuga ngo Reporters sans frontières iracyari muri za raporo ibyutsa umwaka utaha ikongera igashyiraho icyashaje, gusigahinduraho nk'umwanya umwe? Nibyo wenda Gatanazi kuri icyo kibazo ndagisubiza ngerageza gusobanura kugira ngo ne kuba misquoted. First of all, iki gihugu ni icyacu, n'abanyamakuru tugomba kugira uruhare mu kubaka igihugu cyacu positively.
through my experience ndahamye neza ko nta gihugu na kimwe wa mugani w'abarore gishobora gutera imbere, nta sector nimwe ishobora gutera imbere without ubufatanye na leta cyangwa se na leta kubirimo. Hari n'igitabo nasomye cyitwa Spy Me Act, harimo ko tivuga ngo a successful government is a government that have managed the media. So ahubwo ibyo wowe wita twebwe ibyo dushaka buriya leta ishoboye kutumaneginga neza nibwo yabiri successful kurushaho. Ibi bitangazamakuru byose ureba mu bihugu bitandukanye byitwa ngo byateye imbere kuturusha, I am very sure ko ibyo twita ko leta ikora cyangwa se kuniga itangazamakuru nabo barabikora, ahubwo nabo ntabwo babivuga. Ni gake uzasanga abantu babivuga. Tujye mu gihugu nka Kenya, ngiye kuguha urugero rw'igihugu nka Kenya. Hari umunyamakuru ejo bundi yarari na hano, Jeff Koinange, is a gun to hire, sinzi ukuntu abivuga mu Kinyarwanda. Agaragaza ibyiza kuko yahawe amafaranga, ahubwo no kuba yarari hano I'm very sure ko atazi ubusa. Ashobora kuba akeneye cash cyangwa se interview na president. I quote, niko mbitekereza kuko maze kwiga ibintu bye byinshi amaza igihe akora. Ariko muri the same country dufitemo umunyamakuru nka John Allan Namu, mu gihugu kimwe dufitemo umunyamakuru nka John Allan Namu bakora itangazamakuru ritandukanye n'iryo wakora. So jewe ku giti cyanjye I believe ko nubwo icyo kibazo gihari cyo kuba bavuga ko leta ishobora kugerageza kuniga itangazamakuru, ariko nanone nibikuraho ya perception yo kuvuga ko ifite n'inshingano zo kurinda abanyamakuru n'igihugu muri rusange, kandi kanarinda interest z'igihugu kurusha iza sector ubwayo. Kuko sector ishobora kuba ishobora no kurangira, ariko none itangazamakuru ryo ntabwo ryarangira. I mean icyo nari gushaka kuvuga, igihugu cyangwa se government ifite inshingano yo guprotecting igihugu kurusha ku protecting sector yitangazamakuru. So nta gihugu na kimwe uzajyamo usange bidahari, nta kibaho. However, twebwe ubwacu mu itangazamakuru tubanze twirebe, dufite ubushobozi bwo gukora n'izo nkuru. Uziko nta bushobozi dufite, uziko gukora inkuru tuve ku bushobozi bw'amafaranga, mentally gutegura inkuru uri bukore igasohoka ifasha society, uziko bitangirira mu mutwe mbere yo kubona amafaranga. So are we able, dufite ubushobozi bwo kubikora? Ntabwo dufite. Yes, iyo mvuze bamwe ugumvuze umubare munini ntawo bafite, kandi that's the reality. Kuko muri abo benshi abenshi bahari nkuko bivuga birirwa bavuga ibyo bintu by'uburaya actually bisigaye bindera n'iseseme, ibintu byirirwa hongo umukobwa ngo bazi ngo kurongorana neza, none ukareba umuntu w'umugabo ngo is a journalist after press card ya RMC and is still doing that. So jewe ku giti cyanjye I believe ko we need twebwe ubwacu mbere yuko tunanenga leta turebe ibibazo tuvuga ngo leta irimo irivanga mu itangazamakuru ryacu, I believe ko twebwe ubwacu tugomba kubanza tukareba are we able. Natwe ubwacu ntabwo dushoboye, turi weak mu mutwe, n'amafaranga dufite, amategeko aratugonga, kandi nitwe urareba mu zindi sectors iyo bafite ibibazo by'amategeko abayobora bazabo cyangwa association zabo nibo bategura ama petition bakajya muri Supreme Court bagasaba ko amategeko ahinduka ahuzwa nuko umwuga wakabaye ukora iki ukora. Hano dufite amategeko atatworoheye, first of all arahari atatworoheye, ari muri penal code barayatudodeye. Tuve kuri penal code, uburyo itegeko rishyiraho n'itangazamakuru bwaryo rituma media self regulatory body ariyo RMC itaba independent. Hari ingingo irimo ihubasha izindi co-regulations zizamo zitari ngombwa. Ibyo nibyo bintu twakabaye dutakoringa twe nk'abanyamakuru before tujya no kuvuga ngo leta yatunanije no kubikora, twebwe ubwacu twashoboye kubikora. Hari ikintu nshaka kubaza gishingiye kuri ibi bintu Beka arimo kuvuga, ibintu birebana na twebwe uburyo twigenzura, ariko twajya tukumva nko muri kesi ya BBC igihe BBC heruka kugira ibibazo kubera filime Rwanda's Untold Story, ibintu bigasoza abantu bavuze ngo ariko urwego rw'abanyamakuru bigenzura
ni rura ibigenzura, ni barore na Rwanda Media Commission, nyine ndavuga mu buyobozi bwayo, ni ibigenda bigasoza abantu badafite ikintu gifatika bashobora kugenderaho. Niki nko muri kesi, tugaruke nko kuri kesi ya BBC n'ukuntu Muvunyi agenda yavuze ko ari byo azize, wowe ubivugahe? urakoze cyane. Reka ngire utuntu duke ngarukaho mu byo Beka yaravuze kugira ngo abakurikiye ikiganiro batabitwara uko bivuze kandi atari ukuri. Iyo uvuze uti amategeko agenga itangazamakuru barayatudodeye adukwira atadukwira barayadoze, ibyo bintu ntabwo ari ukuri. Ntabwo ari ukuri kubera ko mu gushyiraho itegeko ry'uyu munsi ry'itangazamakuru habayeho igihe kirekire cyo kujya impaka, itangazamakuru riratumirwa, yemwe bajya no mu nteko kubera ko ingingo zimwe zari mu itegeko ryasabwaga guhinduka. Abanyamakuru batanze ibitekerezo mu nteko ishinga amategeko. Hari nk'ingingo yavugaga ko gushinga televiziyo bisaba miliyoni 100, gushyiraho radiyo bisaba miliyoni 50, ko umunyamakuru agomba byanga bikunda kuba yarize itangazamakuru kandi afite lisanse mu itangazamakuru. Ibyo bintu Beka byagiyeho impaka mu buryo buhagije mu nteko ishinga amategeko. Abanyamakuru baratumirwa, stakeholders baratumirwa, abafatanyabikorwa mu itangazamakuru, ku buryo ngewe ntabwo navuga ngo itegeko baratudodeye, batudodera batadupimye, baridoda tudahari, nta ruhare tubigizemo. Icyo kintu ntabwo ari ukuri kuko bikorwa nge nari impari. Ukagira uti rero kesi ya BBC barore gatoya kuri ako kantu, kuba uhari no kugira icyo ubikoraho cyangwa se no gutanga igitekerezo gishobora kugira icyo gihindura ni ibintu bibiri bitandukanye. Kuba ubu ngubu turebye mu mategeko atugenga tukayadetaya, na hano dushobora kuyadetaya gake, nta ngingo uzi zishobora kuba zitubangamira nk'abanyamakuru, nta ngingo uzi zidutegeka kuri viringa sources. Uribuka ko reka duhere kuri icyo, kuri rya ry'itegeko ry'itangazamakuru. Izo ngingo uko abanyamakuru babivuze babisabye ni ku itegeko ryasohotse risa. Abanyamakuru ari mwe mwari muduhagarariye icyo gihe bajya kubisaba kugira ngo itegeko ry'itangazamakuru, nta hantu bavuga ko gusaba miliyoni na miliyoni zo gushinga igitangazamakuru ari ukuniga ahubwo itangazamakuru. Ngira ko abanyamakuru nibo basabye bati ibi bintu birananiza ko ibindi bitangazamakuru byigenga bizaza. Ni ijwi ry'abanyamakuru ariko cyarubahirije. Chairman, iyo ni elema igaragara, ni elema igaragara kumbwira ngo umuntu uzazana. Yes, ni nini, it's a big element. Ariko ni element igaragara kuvuga ngo umuntu atange miliyoni 100 kugira ngo atangire TV yari nka baria, ko ari nko kunaniza abantu gutangira izo TV. Ariko byari byanditse mu itangazamakuru mu itegeko. However hari amategeko ushobora gufata uvuga kari matoya nko kuba umuntu bashobora kumutegeka kuri viringa source, ariko ari amategeko yica international. Uravuga mu rukiko yavuga ahantu yakuye, hari abantu baduha amakuru bakatubuza kubatangaza. Ariko hari elements zimwe na zimwe, hari elements rivuga ko abikorera nyine mu rukiko fine. Ariko hari andi mategeko muri penal code atari no muri media law, kuko media law yari ariko nka RMC ntago mwakabe muri media law gusa. Hari andi mategeko adutegeka, hari ingingo zitandukanye bibaye ngombwa umuntu yanazisoma zishobora kuba zidutegeka kuri viringa sources besides na media law. Zirahari, ntabwo twicaye ikibazo cyane, ariko we agree together ko zihari. Turabyemera yabuze gato, ntabwo ingingo zose nzifite aha, sindi specialist mu mategeko uretse gatoya ikintu. Reka tuvuge nk'ikintu cyo gusebanya, defamation. Inzego z'itangazamakuru ndetse hari n'umunyamategeko ngira ngo nawe watanze n'ibindi birego zagize uruhare rukomeye. Ubwo ndavuga yaba twebwe Rwanda Media Commission, yabishyira muri y'abanyamakuru mu Rwanda n'andi mashyirahamwe y'abanyamakuru. Itegeko riteganya ibyaha n'ibihano byabyo rimaze gusohoka, twagize uruhare rwo kuvuga ngo iyi ngingo irabangamye, iyi ngingo izagora ubwisanzure bw'itangazamakuru. Dutanga ibitekerezo,
turanabisaba ingingo yaje guhindurwa ivanwa muri penal code. Birashoboka ko haba hakirimo n'izindi, ariko inzira yanyuzwe icyo gihe kugira ngo niyo ngiye ivemo, kandi ntiyari yoroshye, n'ubundi zizanyurwa kugira ngo tuvuge ngo ariko niririra cyabangana. rega chairman Wenda ntabwo ari dialogue dosure. uretse gato twerekeze ku kibazo nari nabajije kare kirebana na BBC. na BBC. Reka ngira icyo ngivuga. Uragira uti icyemezo cyafatiwe BBC gahuza miryango kumvikana mu Rwanda cyangwa kutahumvikana. Kavuga uti abantu baribaza ngo ariko burya Rwanda Media Commission ibaho ntibaho. Ninde wari warahaye accreditation BBC? Ni leta y'u Rwanda. sururura Nta Petero nta Paulo. Cyo cyumvikane gutyo. Ni leta y'u Rwanda. Bafite ibyo bumvikanye. Sinari impari. Nayo masezerano bagiranye, teka mu masezerano iyo ugize ibyo utubahiriza, umwe mu bagiranye amasezerano ngira ngo arayasesa. Icyo rero ntabwo dukwiye kugishyirirwa ku munzani ngo bavuge ngo mufite ibiro cyangwa ntabyo. Nicyo gisubizo nge natanga. Turimo turerekeza ku musozo w'iki kiganiro twagize ku iterambere ry'abanyamakuru, ariko Beka ntabwo ngiye kukunigana ijambo, ariko ndagira ngo duhere kuri Barore turagusorezaho, ni nawe uza gusoza ikiganiro. Urabunishe utubwire hari ikintu cyagumye kuguma kigaruka bavuga ngo itangazamakuru mu Rwanda, ikibazo cya mikoro, abanyamakuru guhembwa n'iki. Abantu bakavuga bati ni nka gute nk'uyu munsi urwego rw'igihugu itangazamakuru rya leta RBA cyane ngo rigihurira ku isoko n'abandi bantu bashaka za adva z'ibihumbi magana za miliyoni zingahe zakagombye kuba ari ibintu biharirwa bari abantu bandi kugira ngo nabo babeho. Tureke kuvuga ngo umunyamakuru yabuze amafaranga yo kujya kuri tele n'ibindi bintu nk'ibi. Icyo kibazo mubona kizarangira gute mu gihe abanyamakuru bakirwana no kubona utuntu tworoheje ba nyiri ibitangazamakuru? Ari nacyo gituma bavuga bati mwebwe mufite aho muhuriye na leta, muza mute kutubaza ibyo bintu, kandi rimwe na rimwe muzi inzira ducamo kugira ngo ibintu bimwe na bimwe byo kubona amapublicité, byo kubona amasoko y'ibigo, gukora ibiganiro runaka bitugora kandi ari mwe muhari. Hari igihe umuntu abazwa ikibazo ukumva siho cyagombaga kubazwa, ariko ibyo ngiye kuvuga ni igitekerezo cyanjye. Ntekereza ko kuvuga kugira ngo umuhanda abantu bisanzure bishaka amakamyo avamo, makamyo akavamo, ntagende mu muhanda bayashakira ahandi azajya anyura. Hari aho bigera ntibikundi, ugasanga amakamyo aragomba guhuriramo n'amavoitire n'amakamyoneti. Uvuze uti mu ishyamba intare ivemo n'inzovu ivemo n'inyamaswa zindi nini zivemo ngo nibwo ishyamba ririho ishyamba neza, ntabwo ari byo. Nyamara ariko ibyo muvuga nanjye njya mbyumva, kavuga bati aba bantu ntibanganye ubushobozi, ntibanakwiye guhurira ku isoko, ntibakwiye guhurira mu gushakisha kwamamaza. Icyo sindi bugisubize kuko ntagifitiye igisubizo, ntikiri no mu nshingano zanjye. Icyakora ndagaruka ku burenganzira bw'uwamamaza. Uwamamaza we azareba uwo ari buhe ubutumwa akabumugereza kuba ashaka ko abugezaho. Icyo ntabwo tuzabona uko tugihunga. Sinzi ko n'itegeko waryandika uburyo butuma ubwira umuntu ngo wowe wikwamamaza, wituma umuntu uri bukugereze kuri benshi bashoboka. Ni ubucuruzi. Uwamamaza azavuga ati ninde uri bungereze ubu butumwa ahantu hanini hashoboka, ku bantu benshi bashoboka, uwo nguwo niwe azajya kureba. Ariko sinanavuga ngo n'uri bubugeze kuri bake akwiye kuburizwamo. Oya, n'ikimenyimenyi. Ntekereza ko mu bihe binini, mu bihe bikomeye, tuvuge nk'ibihe by'amatora,
ubutumwa bwamamaza abakandida, ubutumwa bwamamaza imitwe ya politike, mugumva no mu bindi bitangazamakuru n'inkuru zaguzwe zigamije kwamamaza nkazumva nkazisoma mu bitangazamakuru bitari necessairement kira cy'urwego rw'igihugu rw'itangazamakuru no kwanga kukiti cya leta. Nawe urabizi nanga gukoresha ijambo ritanditse mu mategeko kandi buri umunyamategeko afite icyo yavuze avuga ngo izi mpaka wenda abantu bakomeza bakazijya, ariko uwamamaza we kumubwira ngo winyuza hariya kandi ariho abona hazamugereza ubutumwa kuba ashaka kubugezaho, byagorana gusa biragoye biraruhije, ariko asa niyo mpamvu ituma umuntu agira igitangazamakuru ntahemba abakozi ngo nuko afite umukonkira munini. Jewe icyo chairman avuze cyo kuvuga ko uwamamaza afite ububasha gushaka aho yamamaza. Nashoje nta kindi uri butubaze, dushobora kugaruka bitewe n'indi point. Urakoze kuko chairman avuze ku kintu cyo kwamamaza umuntu ashaka audience nini. Nanjye mfite ikigo runaka nashaka aho ndi bugere ku bantu benshi bashoboka. Ntabwo ndi bujye kwamamaza kuri radio ivuga i Kigali gusa kandi nyamara ibintu ushaka kugurisha bigera Nyagatare cyangwa bigera Rusizi. So ibyo ngibyo bigeze no muri marketing na business nabyo bizana indi context. Ariko noneho mu itangazamakuru tubanze turebe ntabwo itangazamakuru rishinzwe cyangwa se rikwiriye kubaho kubera advert gusa. Itangazamakuru rifite ubundi buryo rishobora kusurvivinga ku bufasha bw'abayobozi bariyobora. Kubera iki? Turabizi ko hari ibyo bita non profit newsroom mu bindi bihugu, aho usanga ibinyamakuru bidependinga ku ba donors bitajya bifata ama advert mu rwego rwo kugira ngo birusheho kuba more independent. Bivuze ko nk'urwego cyangwa se nk'abayobozi, kuko ntabwo turi bureba RMC gusa, dufite n'andi association tubarizwamo, bakwiriye gushaka buryo ki dushobora kugira non profit newsroom zirenze 2-3 zikora mu gihugu, zishobora gukora bitatewe na ya advert yaje. Kuko advert yo nago RBA niba ishobora kugera mu gihugu hose, ukaba ufite televiziyo yawe bita Beka, reka nayo kuvuga izina rya televiziyo, igera mu murenge w'Ikanombe nuyemo gusa, ntabwo umuntu yakuzanira advert, araza kuyiha umuntu uza kugera kuri audience akeneye. So aho ngo wenda we agree kuko numva ko nubwo bavuga ngo nitwe gukompetera ku isoko, ahubwo dukompetere ku isoko, kuko mu bindi bihugu private media zigomba kuba even more powerful than public media. So ahubwo abashora imari mu itangazamakuru riri prive bo bakwiriye kongeraho amafaranga bakarusha leta, kuko leta ntabwo ifite amafaranga ya leta nyura muri kwe nyinshi kugira ngo ajye kugera ku kigo runaka. So niba habonetse umushoramari ufite kashi zishoboka, yashora muri televiziyo ikaba yarutana national broadcaster, ahubwo nibwo tuba turi kuri standard. Ariko je ntabwo mbireba gutyo, ntabwo ikibazo kiri aho ngaho. Ikibazo kiri what are we selling gituma, kuko abadonazi nibajya kuguha amafaranga ngo ukore nka non profit newsroom, you have to be showing something bitandukanye nibyo. None se niba dukora amakuru ameze nka RBA tukaba tukompetera ku isoko, tushaka kuyirusha iki? Ikurusha igishoro, ikurusha ibikoresho, ikurusha guhemba neza, muri gukora amakuru asa, muri gukora ibintu bisa, bivuze ko arakurusha nyine. Kugira ngo ujye kumukompeta ube wamunyuraho, byibuze you have to be having something new we atabona, gisha we adafite, kugira ngo abandi bakibone. Nose niba RBA ifite ikiganiro cy'imiziki n'urugero, ngiye gutanga ingero zifatika zinahari mu gihugu, uwo bibabaza anyihanganira. Niba RBA ifite ikiganiro gikorwa na RAK cya entertainment, hanyuma ikindi kikaba gikorwa kuri TV10 na Katege Star, baranze bose bakazana ibintu bisa, bose barahamagara abahanzi bakaza, bose baraza bafite ibikoresho bitandukanye. Byibuke RBA ifite setup, bafite background nziza, bafite amakamera meza, wowe ufite kamera ishaje, ufite background mbi, biravuga nabi. Ubundi oya ntabwo ndi kuvuga ko ariko bimeze, it's an example, n'urugero ndi gutanga. Icyo gihe audience irareba ibigaragara neza, byumvikana neza, ibizana icyo bashaka. So niba amakuru ya RBA
ashingira cyane kuri events. Inama yabereye aha, indi yabereye aha, indi yabereye aha, harimo gitifu umurenge, harimo w'akagari, harimo minisitiri, hanyuma nawe ukazana the same thing mu makuru, ntundi ndaza kwirebera ibisa neza kuko n'ubundi mwese muri kuvuga bimwe. Ariko niba ufite content iri specific from RBA, nubwo mwa muri guhanganira ku isoko hano, mushobora kudahanganira isoko rya advert kubera imyumvire y'abantu bose dufite hano mu gihugu tuzi, abashoramari babumva ko business zabo gutera imbere bagomba gushora amafaranga mu bigo bya leta gusa, batagomba kujya muri private cyane cyane muri media. Icyo gihe mushobora kutagira mindset imwe nabo. Ariko noneho hari ikintu gituma Gatanazi areka kureba RBA agafata telekomanda agahindura agashyira kuri televiziyo yabo. Icyo ngicyo gituma ahindura rero nicyo cya attractinga more funds mu buryo butandukanye. So ibigo by'itangazamakuru bigomba no kwiga strategies zo gusurviving. Mu gihe advert zidahari, online grant zihoraho. Hari grant zihora online nyinshi cyane zifasha ibitangazamakuru gutera imbere, gukora ibiki byose. Hari abantu baba bari mu bigo bashinzwe finance bagomba no kwicara bakasesinga ibyo bintu, bakandika proposals bakazohereza. Ariko nabo biyicarira aho ngaho nyine, urumva sector yose ifite ikibazo. So baba bakora business y'itangazamakuru bagomba kumenya how do they get money twirengagije advert. Yaba abanyamakuru niziye content ziseringa kuruta amanama. None twibutsa na yanshingano chairman yavuze, nagitangazamakuru main target yakabaye business first. Business izanyuma. First yakabaye itangazamakuru ryanjye riri gufasha iki society yanjye. Niba uri n'umunyamakuru nawe gemurana ndabivuga, nawe ukaba wicari wawe ukabuzi kubyuka, ushaka abakobwa ngo bazi kurongorana neza akaba ari bujya go interview, ushaka abahanzi bazi kunywa itabi kurusha abandi, ubafata interview bafite dupeti mu ntoki muri kunywa, warangiza ukajya mu bantu ukavuga ko uri umunyamakuru. You are just a fool. Ntabwo uri umunyamakuru. Reka twirinde kuba habaho gutukana, ariko it's not nagaro gutukana. Gatanazi, it is really frustrating kuba uri mu mwuga utinya kubamo. Kuba uri mu mwuga uzi kuba ujya mu bantu ugatinya no kuvuga ngo ndi umunyamakuru kubera ko uzi ibyo abanyamakuru bakora. Turimo turerekeza ku musozo w'iki kiganiro, ariko Baro, mbere yuko dusoza nkundira ngo baze ikintu turimo kumva mu banyamakuru bavuga ngo nta assemblée générale inteko rusange ngo ntizongera gutora, ngo ukuntu murimo gushaka ukuntu hari ibigo bimwe na bimwe byajya bitora. Ibyo bintu nibyo? Nyemerera ngaruke gato ku byo Beka yaravuze, avuga ati tugasanga amakuru ni inama isimbura indi, ariko ntabwo ariko bimeze. Nizeye ko ari urugero yatangaga. Bira byose natangaga urugero. Nta muntu navuze natangaga urugero. Urakoze. Wavuze hari abo wavuze. Kandi nari nteze amatwi, ntekereza ko ntarageraho kumvirana. Umuntu adukurikiye kurikije uko twatangiye nuko tugiye gusoza, ashobora kugira atarika abanyamakuru bazamugira n'amatiku. Wari ukibyibuka navuze ngo ibyo turimo gutegura nta bwiru buzabamo. Turimo gutegura inama nyungurana bitekerezo, kubera ibihe turimo tuzagenda duhamagara amatsinda y'abantu bake, ariko for sure ntacyo tuzakora tubindikiranyije abantu. N'ubushakashatsi sinatwe twabukoze. RAF Legal Aid Forum yaduhaye inkunga, dushyiraho abantu bagende babaze. Birashoboka ko namwe bazabageraho ko ntiburarangira, bababaze tubigarura imbere y'abanyamakuru mu matsinda. Dore uko abantu batekereza, dore uko natwe twatekereje, icyo mushimye muri ibi ni ikihe. Hatekereza ko mu by'ukuri ari uwaba afite yarabyumvise abantu babivuga, ari uwaba yarabyumvise by'amahushuka cyangwa bifitiye amakuru, kuko amakuru burya abantu bagira uburyo bunyuranye bwo kuyabonamo. Ba Beka bakora investigative stories barabizi. Reka mbabwire ko ntacyo tuzakora tubindikiranyije abantu, n'icyo kinyarwanda cyumvikana rwose. Irindi jambo kugira ngo rwose wavuze uti ndagusoza, mperutse kubona abantu bahererekanya ku mbuga nkoranyambaga
bashyiraho uyu muvandimwe nanjye bashyira hirya ako kari akantu ngo niwe wagakoze niko hari umuntu wabimbwiye kuko yarakanyohereje arambwa ngo kavuye hari ahantu umuntu yicara hari ahantu yicara imijugujugu yose byanga bikundi kamugwaho sinjye wagakoze ariko nyine ariko nanjye sinjye rwose nanjye nakabonye gutyo nuko ibyo ari byo byose byo kavugaga byari ukuri reka nizere ko ari ugutebya kuko atari ukuri kandi no gutebya bibaho njye si ndi igifura icyo kuri umuntu avuze ibintu bitari ukuri ndavuga nti nukuri aho ngaho ubeshya abantu ushobora kuba bakubeshye nawe ukabeshya ariko birya si ukuri RMC ntimpemba yewe no mu gipasitori ntibampemba mpembwa na RBA ahandi bampa facilitation murakoze reka rero tubashimire mwese mwakuri iki kiganiro ariko by'umwihariko dushimire abatumirwa bacu nandi kumwe na Cleophas Barore akaba ari umuyobozi w'urwego rw'abanyamakuru bigenzura Rwanda Media Commission twagushimiye cyane bwana Barore kuba witabira ikiganiro ndashimira kandi nanone na bwana Samuel Becker Biansi kuba yitabiriye ikiganiro wakoze cyane Biansi ariko Gatanazi nawe urekera ibintu bya bwana ntuzajye ubikoresha cyane sometimes that title ntabwo ziba ziri ngombwa rwose nitwa Sam cyangwa Becker biba bihagije arakoze cyane rero Sam jewe nitwa Etienne Gatanazi iyi ni Real Talk Channel n'ibindi biganiro birakomeza biza uko mukurikira iyi chaîne kandi mbashimira cyane kuba dukomeza gukorana uru rugendo munakurikira iyi chaîne yacu mwakoze cyane